Ikinyamakuru ndimo kunyana Alo, alo. kane kukubwira ngo itangazo ryafata ku kinyamakuru kane Ijwi byagenze ute bwana munyamakuru? ndi kukubwira nti iri tangazo ryafata ku kinyamakuru France 24 Okay, hano hari agatangazo kasohotse, reka tukabasomere nimba nawe nababangamiye. Muri Congo kuri uyu wa mbere, ubwo ndizera koko hari ejo tariki ya 22 Mutarama 2024 yabereye ipiloti na mbuhi mu birometero bitarenze 4 uvuye muri centre ya Mwiso mu ntara ya Kivu ya Majyaruguru i Masisi, nk'uko amakuru aturuka imbuhi abitangaza. Abagwanyi ba M23 Wazirendo ifatanyije n'igisirikare cya FARDC na FDLR cyane cyane ku musozi wa Mbuhi ahitwa Kavumbura Mbuhi, na pilote imwiso yirukanwe imbuhi n'ahitwa pilote ku muhanda wa Kashuga. Kuri uyu muhanda wa Kashuga ubwo waje kubayo amateka akomeye cyane, ndetse kugeza kuri izi saha ikaruba za M23 imaze kugenzura umudugudu wa Kisundi uherereye ku birometero 5 uvuye Isake. Wazirendo bagerageje kwinjira muri Kibumba basubizwa inyuma bikomeye na M23 bahungira Igoma. Ibi bintu urabyivutewe bwana munyamaguru bwana munyamakuru kumva ko aba baturage ba M23 kumva ko bari gukubita iyi mitwe yose, ndetse ikaza kuganzwa mu buryo bwiza cyane rwose, ariko bo ari bakeya. Bacyo gute bwana munyamakuru, amakuru wayakurikiye bwana munyamakuru? Yego, ndi kuvuga ati ni gute M23 ibasha guhashya iki gisirikare ikabasha kugikubitira mu cyico kandi ari bo bakeya? Alo, alo, reka turukumva, usa nkaho amanetiwaka ari kwanga, ariko sinzi nimba ari ikintu wagira icyo utubwira cyangwa se nimba usoza aya makuru n'ubundi akomeje kugenda agaruka mu bitangazamakuru none ahangaha. Nje icyo nakubwira, nje ntabwo mvuga ko nkoresha ikimenyane kimwe, nk'uko ngiye kugushimira ku kibazo cyiza cyane ubashije kuba wambwira, reka mbashe kuba nakigusubiza. Ariko njyewe gusa kuri izi saha amakuru ntabwo ari ubwa mbere nyavuze, nuko kugeza kuri izi saha uwo nabasha kuba nashyigikira ndetse n'abakunzi ba Mr. Joinder cyangwa se n'abandi bose, nuko inzi yuko akenshi duharanira kugira ngo tubashe kuba twakwitabara mu buryo bwiza cyane, cyangwa se tubashe kuba twabasha kwamaganira umwanzi kure. Njye navuga yuko M23 uko ariyo iri kurwanirira ukuri, bitewe n'uko Perezida Tshisekedi ari mu makosa akomeye cyane. Kandi nanone wibuke ko usibye na Perezida Tshisekedi, nuko ari abandi ba perezida basanzwe bayobora igihugu cya Congo barangiza bakabeshya ko bagiye kwemera inama y'umushyikirano hagati gisirikare cya FARDC ndetse n'umutwe wa M23. Bwana munyamakuru, mbere yuko mbanje kugusobanurira kano kabazo wari utubajije, hari agatangazo ngiye kugusomera gaturutse ku kinyamakuru bita Rwanda Tribune. Akangaka kakaba ari agatangazo gakomeye cyane, ndetse karimo n'inyigisho. Hari ikibazo byaba bitwaye na kibazo wanyarutse, tukabasha kuba twabibageza n'ubundi kuri abantu badukurikiye none ahangaha. Murakoze cyane rwose, reka tubashe kukabasomera asigaye ubundi tubashe kuba twakomezanya. Karagira gati ibi yabishimangiye avuga kuba ikibarangaje imbere ari
ari ukugarura amahoro muri Kongo kandi nakizabuza kubigeraho aho yavuze ko na misiyo nimwe SADC yigeze ijyamo ngo itsindwe ni mu gihe kandi SADC ikomeje kugenda yigira ikizere ngo ikuba yabasha kuba yavana M23 ku butaka nararangiza aka gatangazo ndahita musubiza uyu muntu wabanditse ibi ngibi bwana munyamakuru wibuke ko na Sultan Makenga ko yavuze ko ibyari bya kera ko atari iby'ubu reka tukomeze dusome kano gatangazo ibi akaba ari byo bashingiraho ko ari yo mpamvu biteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo Kongo itekane ati turi hano kugira ngo dufashe DRC gutuza nabwo ngiye kujya mu buryo burambuye bw'ibyo gutegura gukora ariko ndashaka kuvuga ko SADC itigeze inanigwa mu butumwa ubwo ari bwo bwose yagiyemo ibi bintu ubwana munyamakuru urabyumva ute ubu ingabo zo kwa SADC zumva ko zifite icyizere ko ahantu hose zajya mu butumwa bw'amahoro ko zatsinda icyo numva nyine nuko izo ngabo ahubwo zifite icyizere mu buryo bukomeye cyane ariko nanone Tshisekedi nabona ko n'ubundi wari kugaragaza ko atazifite icyizere kuko Tshisekedi waratangaza ko mu gihe cyose izi ngabo z'umutwe wa M23 ngo zitari buze kuba zava ku butaka bw'icyo gihugu cya Congo we ikintu agomba kuba yakora n'ubundi ari ukwiyahura kugira icyo u Rwanda ashinja cyangwa se aratanga ibirego avuga ko ugifashe umutwe wa M23 kugenda bawuha inkunga zigiye zitandukanye niba afite ubushobozi cyangwa se izo ngabo za SADC niba zifite izere none zarimbuye uwo mutwe abyibuze agahereza abanyarwanda amahoro murakoze cyane rwose reka iri tangazo twari kuri soma turirangize twenda twaza gukomerezaho tugiye kubageza ayandi makuru bwana munyamakuru murakoze cyane gagira icyo usangiza ku bakunzi ba Mr. Joinda ndetse n'abandi bose bagukurikiye yaba ari no kuri Black TV tuzi yuko kubageza ibiganiro byiza cyane byizewe kimwe nk'uko turi bwabageza ayandi niki wasangiza abakunzi ba Mr. Joinda TV n'ubundi cyo bisaba abakunzi ba Mr. Joinda na n'ukudutega amatwi ndetse kandi bakanakana no kuri subscribe niba ari ubwa mbere n'ubundi babagezaga kuri YouTube channel n'ubundi yanze mu Rwanda ibagezaho amakuru azira ibihuha kugira ngo n'ubundi bajye babona amakuru yose agiye atandukanye twe tugenzi bagezaho umunsi ku munsi ni ku butaka bw'igihugu cya Congo ndetse no hagati y'ibihugu kandi bitatu n'igihugu cy'u Rwanda igihugu cya Congo ndetse n'igihugu cy'Abarundi kugeza amagingo n'ubundi bikomeje kugenda bihuriza hamwe imbaraga ndetse bigahuza amaboko ngo birebe ko n'ubundi byabasha kuba byangana n'igitwe cy'igihugu cy'u Rwanda RDF gisanzwe kizwiho kuba abanyamwuga mu kurwana intambara aho n'ubundi bibaye ngombwa n'amakuru n'ubundi yaratugezeho n'ubundi muri aya masaha y'umugoroba turavuga ati reka tubace kuba twayabagezeho gatanu kuri gatanu nawe nga Mr. Joinda n'ubundi urangaho ku butaka bw'igihugu cyaho niki wakizeza byibuze abakomishoni n'ubundi badukurikira kugira ngo byibuze bizereke amakuru agomeje kugenda abagiriraho ku gihe murakoze cyane rwose nuko aya makuru tudapfa kuyakora uko twishakiye tuba twayakoze turi abantu babiri umwe ari kuri Arite undi nawe yibereye muri studio ndetse tukaba tuba twanabashije no kuvugana n'abayobozi bashinzwe muri ibyo bihugu bya Congo ndetse bakabasha kutugezaho amakuru meza cyane yizewe rero reka tubashe kubwiza ukuri abakunzi bishe niko babasha kuba bakurikira amakuru yacu uko bwiza n'uko bukeye ko ari amakuru meza cyane yizewe murakoze cyane nawe ndabagezaga amakuru ni Mr. Joinda kimwe nk'uko reka dusoreza ahangaha bwana Mr. Joinda ubwo turaza kuba n'ubundi dukurikira andi makuru agiye atandukanye n'izindi paji z'amakuru mashya araza kugenda atugeraho ndakeka turagenda tuyabagezeho gatanu kuri